cyiza bene data, turabashuje kandi tubifurije kugubwa neza aho muri hirya no hino abadukurikirana kuri iyi cano SDARM, itorero ry'Abadiventiste umunsi wa karindwi bavugurura. Kuko mubizi twiyemeje kubagezaho ibyigisho bya Bibiliya mu ishuri ryo ku Isabato. Ni ibyigisho bitwigisha kumenya Bibiliya. Imana ibahe umugisha. Nongeye nazindukanye na kipe yanjye turi kumwe. Bene data, uyu musore kamwe data abibwire. Nitwa Nzabamwita Pierre, ndabashuruje mugira igitondo cyiza. Iburyo mwene data reka nawe abibwire. Nitwa Sharire Nkundibiza, ndabasuhuje. Barakoze cyane, reka tunabashimire uburyo bamaze iminsi batugaburira kandi uburyo bakomeje kutugaburira. Imana ibahe umugisha cyane. Amen. Rero nanjye nitwa Jean Pierre Ukwigize. Nkuko dusanzwe muri iki cyumweru turi kuganira icyigisho cyiza cyane kitubwira ngo Yesu umutsima w'ubugingo. Ku munsi wa mbere twabonye ingingo itubwira ngo ishyaka ridakebakeba. Twabonye ririya shyaka iryo ari ryo. Ku munsi wa kabiri twabonye icyigisho kitubwira ngo guturisha ishyaka riyobya. Rya shyaka ryo hirya ryajemo ishyaka riyobya rishobora kubyara ingorane nk'uko twabibonye umunsi w'ejo, ariko Yesu arariturisha. Noneho rero uyu munsi tugiye kwiga ingingo itubwira ngo intego nziza, ubufasha bw'Imana. Urumva, intego nziza, ubufasha bw'iki? Bw'Imana. Harimo rero ubufasha bukomeye cyane ukurikije uko twize ziriya ngingo. Reka mbere yuko tujya mbere tubanze dusenge. Turagushimiye data wera muremyi wacu, utugiriye neza, uduhaye kuramuka, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Amen. Tugushimiye ko waduteguriye ibyigisho kandi tunagushimiye ko waduteguriye umwanya wo kubyiga. Dusabiye umugisha abashuti abo dupfukamanye hano, dusabiye umugisha inshuti n'abavandimwe badukurikirana, uduhe umugisha, uduhe umwuka wera kugira ngo atwigishe biruseho. Byose tubyakira mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Murakoze, reka dukomeze n'ingingo yacu. Iyi ngingo ifite A na B cyangwa se A na B. Rero hariho ibibazo bibiri tugiye gusoma, noneho badusomera amasomo muri Bibiliya, niturangiza tujye mbere muri iyi ngingo twumve intego nziza. Iyo ntego kuki ari nziza, kuki yiswe ubufasha bw'Imana, turusheho kubyumva, ariko tunakurikirana ya ntego nk'uko twabibakanguriye, kumenya icyifuzo icyo Yesu umwami wacu yatwifurije akiri mu isi kandi n'ubu akitwifuriza. Reka twumve. Harabaza hati, ni ubuhe butumwa bweruye ariko bw'ingirakamaro Yesu yahaye imbaga y'abantu? Hari ubutumwa bweruye kandi bw'ingirakamaro Yesu yahaye imbaga y'abantu. Reka twumve igisubizo cyacyo muri Yohana ibice 6 umurongo wa 26 na 27. Noneho reka dusabe mwene data Sharire ahadusomere. Yohana igice cya 6 ku murongo wa 26 ndetse 27 handitse ngo, Yesu arabasubiza ati, ni ukuri ndababwira yuko ibimenyetso mwabonye atari byo bituma munshaka, ahubwo ni ya mitsima mwariye mugahaga. Ntimukorere ibyo kurya bishira, ahubwo mukorere ibyo kurya bigumaho kugeza ku bugingo buhoraho, ibyo Umwana w'umuntu azabaha, kuko se ari we Mana yamushyizeho ikimenyetso cyayo. Amen. Murakoze cyane mwene data. Niba wumvise ibintu Sharire asomye, hano hatubwiye ngo ni ubuhe butumwa bweruye ariko bw'ingirakamaro Yesu yahaye imbaga y'abantu. Rero nkurikije uko asomye, ko wagira ngo harimo n'inyuro. Iri somo Sharire asomye, ubundi hari ikintu mu muco wa Kinyarwanda, ariko ni ahantu hose abantu badashobora kwihanganira. Iyo umuntu umucyuriye ko wamugaburiye biramubabaza cyane. Iyo umucyuriye ibiryo arababara cyane. Kuri iyi ngingo rero Yesu rwose yarabacyuriye. Je nabahaye ibiryo, none muri kunyirukaho ngo ntongere mbahe ibindi biryo. Ati ntabwo muri kunshaka bitewe n'imitima ikunze, ariko ahubwo ni ibiryo murimo kugeza gute, birimo gutuma munyirukankaho. Aha rero yarababwiye ijambo bigaragara ko ryabakomeretsa. Murakoze cyane. Ariko hari igihe umuntu ashobora kugucyurira ari inshuti yawe. Yego. Ashobora kura. Hano Yesu, nkurikije uko aya magambo ari, Yesu yakundaga abantu. Noneho rero Yesu yababajwe no kubona abantu bari gushaka ibintu bidafite umumaro. Yego. Imitsima yari ifite umumaro muri ubu buzima.
ariko icyo Yesu yari yarabazaniye cyari ikintu kiremereye cyane yashakaga kubaha gitandukanye n'iyi mitsima, kandi ibanga rikirimo niba twumvishe ririya somo gikubiyemo n'uriya mutsima, kuko yarababwiye ngo ntimukorere ibyo kurya bishira, ahubwo mukorere ibyo kurya bidashira. Rero aha ngaha nubwo iri jambo uwaryumva yakumvamo incyuro, ariko ririmo n'ijambo ry'urukundo, kuko yarababwiye ati niba bakavuga ati ibi bintu ntabwo ari byo bifite agaciro, mwebwe mwabonye bifite agaciro ariko si byo bifite agaciro, muzi ko ari byo bifite umumaro ariko si byo bifite umumaro, ahubwo igifite umumaro ni ibyo kurya bidashira. Amagambo meza cyane. Hano rero reka twumve, Yesu ntabwo yabamaze amatsiko, yababwiye ababaye ati, urumva ko hano yari ababaye, ndababwira yuko ibimenyetso mwabonye atari byo bituma munshaka, ahubwo ni ya mitsima mwariye mugahaga. Burya ibanga riri muri kwa kumwimika ni uko bashakaga kumwimika, kandi twarabisomye hirya, kugira ngo abamare ubukene, abakurireho ingoma y'Abaroma, abatsindira ababisha, n'ibyo baganze babe mu isi banezerewe. Rero hano Yesu noneho yaberuriye icyo we yashakaga kubabwira, nubwo bashaka kumwimika ngo bagire ubuzima bwo mu isi nyine birate, ariko Yesu yaberuriye icyo yashaka kubereka. Noneho rero ngo hano harakomeza ngo umukiza yarababwiye ati, ntimukorere ibyo kurya bishira, ahubwo mukorere ibyo kurya bigumaho kugeza ubugingo buhoraho. Ntimukishakire gusa inyungu mu by'umubiri, ntimugashyire imbere kwishakira iby'ubu buzima, ahubwo mushake iby'umwuka, kandi mwishakire ubwenge buzahoraho iteka ryose. Urumva ko hano Yesu yabifurizaga ikintu cyiza. Reka tujye kuri yaho noneho twongere tubiganireho. Ariko abadukurikiranye namwe mwumve icyifuzo Yesu adushakira. Rwose ntabwo Yesu ashaka ko tuba muri ubu buzima ngo turye tumwe birangirira aho ngaho, ahubwo arashaka ko tuba muri ubu buzima ariko dushaka n'ubuzima bw'ahazaza, tugire kwizera kugira ngo ubu buzima tuzabusingire. Hari n'ukuntu umubyeyi we iyo arimo kureba iby'umwana we adatekereza ariko by'ingenzi kuri we, ahita amutegurira umugambi. Ku ntangiro bikagaragara ko udashimishije umwana, ariko ku iherezo ukazamubera mwiza. Nicyo rero yari arimo kwerekezaho. Kandi hari imyumvire y'abantu bamwe cyane, abantu b'Imana batekereza ko kuba umuntu w'Imana ari ukubaho ushonje, ari ukubaho wambaye ubusa, ari ukubaho mbese warakubise nk'uko bivugwa mu mvugo y'iki gihe. Ariko narababwiye ngo ntimukishakire gusa inyungu zo mu by'uyu mubiri, donc nabyo birakenewe, ariko sibyo biri prioritaire. Hirya y'ibyo mushaka ubugingo buhoraho, uko bwo buruta ibyo muri ubu bugingo bw'uyu munsi wa none. Kirumvikana kuri yaho urabona ni ikihe kibazo abayuda babajije Yesu cyerekeye imirimo y'Imana muri Yohana ibice 6 umurongo wa 28. Yohana ibice 6 ku murongo wa 28. Baramubaza bati, tugire dute ngo dukore imirimo y'Imana? Akoze cyane, sobanura igisubizo umwami Yesu yatanze. Noneho ku murongo wa 29 w'icyo gice arabasubiza ati, umurimo w'Imana nguyu nuko mwizera uwo yatumye. Amen. Akoze cyane. Urumva iyi ngingo iratubwira ngo intego nziza, ubufasha bw'Imana. Hano rero Yesu yabwimbikagamo ashaka kubereka iyo ubufasha bw'Imana ubwo ari bwo. Ikibazo cyawo cyashakaga kuvuga ngo ni iki dukwiriye gukora kugira ngo tubone ijuru. Buriya nicyo bashakaga kumubaza, kandi ni ikibazo natwe twese twibaza aho tuganira hirya no hino, abo dusura. Hari n'igihe abanyamadini duhura ugasanga turaganira, rimwe na rimwe ukumva ibintu wizera ukumva wabyizeraga biri mu buryo mwiza, ariko ugasanga yenda harimo utuntu tunyuranye. Abantu benshi iki kibazo turakibaza ngo ni iki twakora kugira ngo tubone ijuru, kuko abizera bose nibyo bifuza kuzabamo. Noneho rero ngo ni ikihe kiguzi dusabwa gutanga kugira ngo tubone ubugingo bw'ahazaza? Icyo ni ikibazo dukunda kwibaza. Yesu arabasubiza ati, umurimo w'Imana nguyu nuko mwizera uwo yatumye. Ikiguzi cy'ijuru ni Yesu. Urumva ko hano harimo igisubizo rwose. Ikiguzi cy'ijuru ninde? Ni Yesu. Inzira igeza abantu mu ijuru
ninyura mu kwizera umwana w'intama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi. Iyi ngingo sinzi piye. Iyi ngingo ni ingingo iryoshye cyane. Abantu bumve neza ibi bintu. Iyi ngingo ni ingingo iryoshye cyane ku muntu ufite inzara n'inyota byo gusobanukirwa ukuri kuri muri Bibiliya. Nk'uko turi kubibona turi kwiga Bibiliya. Ubu buri gitondo tuba tuzinduka turi kurya umutsima w'ubugingo. Umuntu wese rero akwiriye kugira ishyaka ryo kurya kuri uyu mutsima kugira ngo abone ubugingo, atari ukwiga Bibiliya kugira ngo tuyishakemo ibidutandukanya, amashyari, amahane, inzangano n'ibindi. Ibyo byose ntabwo ari byo dukwiriye kwinjirira muri Bibiliya. Aha rero Yesu ahinduye igitekerezo, arimo gushakisha ukuntu yabagarura ku cyigisho cy'ibyerekeranye n'umugambi we. Ntimugakorere ibyo kurya bishira. Kubera iki mukorera ibyo kurya bishira? Mu byo kurya bishira yavugaga harimo kwimika ubwami bwo ku isi. Nta bwami budashira, nta n'ubwami budahanguka. Ibyo biranditswe mu byanditswe muri Bibiliya hano. Ingoma ziha izindi. Gushaka kwimika ubwami bugaragara rero ni ibyo kurya bishira. Gushaka icyubahiro ni ibyo kurya bishira. Ibyo byose birarangira, ariko hariho ikitazarangira. Bahita bagira amatsiko bati se ibyo byo kurya bidashira twabikorera dute? Tugire dute kugira ngo dukore umurimo w'Imana? Yesu arababwira ati nimwizere uwo yatumye, uwo ni wo murimo wonyine. Ariko kwizera ni ukwihana. Kwizera ngo ni ukwihana. Nk'uko mwabigarutseho hano, aba bagabo n'abagore bari barakoze ibishoboka byose ngo bazabone ijuru. Bakora imirimo yose ishoboka, bajya mu nsengero nk'uko abantu babikora, bakora imirimo yose. Ariko Yesu amaze kubigisha basobanukirwa ko ibyo bakoze ubwabyo bitabahesha ijuru. Bati none twakora iki ngo tubone ijuru? Nibwo nawe yaberuriye arababwira ngo umurimo w'Imana ni uko mwizera uwo yatumye. Nta kindi kiguzi cy'ijuru keretse Kristo wenyine. Bati none se Kristo twamubona dute? Arababwira ngo inzira igeza abantu mu ijuru ni inyura mu kwizera umwana w'intama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi. Ikibazo rero ko abantu bose bavuga ko bizera, ko abantu bose basenga, ko abantu bose bakunda Imana, kwizera Yesu by'ukuri ni ukuhe? Nicyo ngira ngo tuganireho, ndetse n'abadukurikiye nabo niba ari ngombwa batanga ibitekerezo byabo muri komenti, batubwire bati turabyumva dutya. Kwizera Yesu by'ukuri ni ukuhe? Niko nari mvuze ngo ni ukwihana. Ariko iyo ukurikiranye neza usanga n'aba bantu bari barihanye, bo bavugaga ko bihanye ko bwa bwoko bw'Imana. Noneho ikibazo iyo ukurikiranye usanga natwe ubwacu piye nkubwiye ko umupagani ntabwo byagushimisha. N'abadukurikiranye rwose ibi bintu mubyumve. Ariko hano Yesu yararikiraga aba bantu bamaze imyaka myinshi mu byo kwizera, bategereje ubugingo buhoraho, bategereje Mesiya. Noneho abigisha ko burya bakwiriye kwizera kandi bari bazi ko ari abizera. Hari akantu hano bavuze kari insiriri y'ibibazo byose bari bafite. Akantu rero batubwiye hano, ku bigaragara nta byaha bigaragara bakoraga, ariko inarijye, aka kantu kitwa inarijye kari karabaye imunga imitima yabo. Urakoze cyane. Reka kuko dufashe n'abatwumva dusome hano twumve icyo ijambo ry'Imana ritubwira tunasoza. Haratubwira ngo kwihana ni ukureka inarijye ugakurikira Kristo. Kandi igihe twakiriye Kristo kugira ngo kubwo kwizera ashobore kuba muri twe, nibwo twakora imirimo myiza. Ubwo bivuze ko Kristo ari muri twe, aribwo burya yatubashisha gukora imirimo myiza. Ariko atari muri twe wabyingamo ntibikunde. Uwiteka afasha ubwoko bwe gusobanukirwa ko hari umurimo ukomeye ugomba gukorwa mu rugo, mu itorero no mu isi. Bagomba gukora imirimo ya Kristo. Ntabwo batereranywe kugira ngo bakore bonyine. Abamarayika nibo bafasha babo, kandi rero na Kristo ni umufasha wabo. Burya Yesu ibyo aduha byose aduha umurimo, ariko kandi akanashaka kudufasha.
Yego. rero reka tubashimire uburyo iyi ngingo itubwira ngo intego nziza ubufasha bw'Imana mugerageje gufashanya kugira ngo tuyumvikanishe n'abadukurikiye tubashimire kandi tujye tubashimira umunsi ku wundi. Gukurikirana ibi byigisho ni inkunga ikomeye kuri twe kuko ni kimwe mu bifasha ko umurimo w'Imana n'ijambo ry'Imana rikomeza kogera no kwamamara mu isi. Imana ibahe umugisha rero, murakoze, mukomeze kugira ibihe byiza. Reka dushimire bene data twabanye namwe, Imana ibahe umugisha cyane. Amen. Murakoze, mukomeze kugira ibihe byiza. Amen.